dusome mu gitabo cya Luka igice ni cya 19 duhere ku murongo wa 29. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ajya i Yerusalemu ahetswe n'indogobe. Ngo ageze bugufi bw'i Betifage, ngo ni Betaniya ku musozi wa Elayon, atuma babiri bo mu bigishwa be ati: mujye mu kirorero kiri imbere yanyu, nimwinjiramo muri bubona icyana cy'indogobe kiziritse kitigeze guheka umuntu, nuko mukiziture mukizane. Kandi nihagira umuntu ubabaza ati murakiziturira iki, mumubwire mutya muti Databuja niwe ugishaka. Izo ntumwa ziragenda zibisanga nk'uko yazibwiye. Bakizitura cya cyana cy'indogobe, ba nyiracyo barababaza bati murakiziturira iki, barasubiza bati Databuja niwe ugishaka. Bakizanira Yesu, bagiteguraho imyenda yabo y'icyubahiro. Yesu akigenda basasa imyenda yabo mu nzira. Yesu nashimwe, Yesu nahabwe icyubahiro. Yesu rimwe yatanze amabwiriza abwira abigishwa be, abohereza ahantu bita Betifage, arababwira ngo mugende murahasanga icyana cy'indogobe mukiziture, nimumara kukizitura mukinzanire. Abo yaratumye aravuga ati se icyo cyana cy'indogobe nikigira nyiracyo, arababwira ngo nyiracyo nababaza ngo murakijyanye hehe, mumubwire ngo Databuja niwe ugishaka. Yesu nashimwe. Ngo baragenda ngo babisanga nk'uko Yesu yabibabwiye. Barangije barakizitura, bamaze kukizitura nyiracyo arababaza ngo ko muntu uhari indogobe bite byanyu mwabagabo? Baramusubiza ngo Databuja niwe ukidutumye. Umugabo ntiyongeye kuvuga, muri Bibiliya ntabwo batwereka aho uriya mugabo yongeye kuvuga. Biragaragara ko yari ameze nk'uwanyuzwe n'igisubizo bamuhaye, cyangwa se biragaragara ko uwo bita Databuja nawo muzi. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Janvier nagutumye umugozi wawuzanye. Ndashaka abantu babiri hari imbere, babiri mumfashe kugira ngo nsoze inyigisho, ntabwo ndi butinde. Abantu babiri mumfashe gatoya, twihute. Ndagira ngo uhagarare aha ngaha, umbabarire, umpindukire igiti cyiza, umere nk'igiti, nawe uramera nk'indogobe, ari icyana cy'indogobe. Ndashaka icyana cy'indogobe, ni muremure, hari icyana cy'indogobe, umuntu muto muto. Ni kubwo urugero ntanga aha ngaha, ntugire ikibazo. Ngwino witwa ndeze, umbabarire nkwifashishe. Ariko uri umukobwa mwiza, ntago nakwita indogobe, ni ukuri kose. Iyo ndogobe yari iziritse ku giti, azirike mu ijosi. Tugiye kumwifashisha nk'indogobe yari iziritse ku giti, kandi byarakozwe na nyirayo. Mukomeze taniga umwana w'abandi. Ufite mituweli? Ok, nta kibazo. Nkukurura nyamuneka. Nyiri indogobe yaziritse indogobe ye kubera ko nta wundi mushinga yari ayifitiye.
ko Yesu aho yarari agira iyerekwa abona cyacana cy'indogobe kana kibona kiri mu kiziriko arangije atuma abigishwa babiri ngo ndimo ndabona indogobe kandi nabona n'icyana cy'indogobe kiri ahantu bita i Betifag mugende mukiziture mukinzanire ndabona nyiracyo agipfusha ubusa kandi ngiye nashaka kukibyazamo umusaruro reka mubwire hari igihe uba mu buzima uziritse ariko ntubimenye ndabibereka iyi ndogobe ifite ubushobozi bwo kugera ahangaha ishobora no gutembera kandi ikazenguruka ariko ntabwo igera aho ishaka kure yagera haterwa n'uburebure bw'ikiziriko iziritseho wibuka kuziritse Yesu abona icyana cy'indogobe nk'uko nawe yakureba uyu munsi wa none akakugirira impuhwe akavuga ngo uriya mwana yiga muri Saint-André ariko araziritse hari ahantu atagera mu buzima ahantu ashobora kugera biterwa n'ikiziriko kimuziritse Yesu nashimwe uyu nguyu rero isi ye u Rwanda rwe rungana na diametere y'ikiziriko Yesu nashimwe mwese mwicaye ahangaha kandi muri mu Rwanda ariko buri muntu wese aza abasha kugera kure hashoboka haterwa n'ikikuziritse naho uzirikiye Yesu nashimwe Yesu nashimwe ariko ndashima Imana ko aho iri kureba ikagira icyifuzo cyo kukuzitura no kukubohora Imana irakureba ikakugirira impuhwe birashoboka ko ikiziriko kikuziritse ari ubukene bw'iwanyu Imana yakureba ikabona amashuri utazanayarangiza kubera ko utazabona minerivari ikiziriko Imana ikakureba ikabona uziritswe n'ubwibone ikavuga ngo uriya mwana ashobora kugera muri secondaire ariko ntazakaragira muri universite kubera iki hari ikiziriko kimuziritse kandi nawe ntazi ko aziritse tukakubona ahangaha rero igitangaje cy'ikiziriko ushobora kukibyinana ukagisengana ukakiririmbana ukagitemberana ukacigana kugeza igihe Imana ubwayo izakugirira impuhwe ikakohora Yesu nashimwe ndagira ngo uyu mugoroba Imana ikwagurira imbago Imana igukura ku kiziriko ntabwo nzi buri muntu wese kimuziritse birashoboka ko ari agahinda ko mu mutima ufite agahinda mu mutima wawe wagatangiranye amashuri none ugiye kuzagasoza n'amashuri ariko uyu mugoroba Imana nkorera ibasha gukiza agahinda ikaguha umudendezo mu buzima bwawe birashoboka ko yaba ari ingeso yakunaniye mu buzima bwawe byarakunaniye kuyireka nigeze guhura n'umwana kandi nawe yigaga ahantu nk'ahangaha arambwiye ngo pasiteri mfite ikibazo kinkomereye mfite akageso karananiye wamfashe iki ndamubwiye ngo reka dusenge Imana Yesu nashimwe Yesu nashimwe igihe cyose ufite ikiziriko Satani yagushaka arakubona ndimo ndagana ku busoza inyigisho yanjye hari abantu rero bibwira ngo babohotse ariko bameze nk'abacika iziriko hari ihene zo mu gasozi uzazisaba nka zirukanka mu bisambu zigenda na cya kiziriko ni ryari uvuga ko wabohotse sa nk'uwiruka sa nk'uwiruka akabya byina kandi akiri mu kiziriko hari abakristo bameze batya bameze nk'abacika ikiziriko ariko ntibarabohoka nyakuri kubera ko baracyacyambaye mu ijosi cyacikiye ku byatsi iyo Satani agushaka
akanagira kuri ka kantu gusa akarabizi gukunda bakobwa aravuga ngo uriya nzamufatira ku bakobwa nzamufatira ku bwibone nzamufatira ku bujura nzamufatira ahantu kubera ko ameze nk'iheni yo mu gasozi ariko ntarabohoka by'ukuri igihe imana rero ikohoye ntabwo ari ukibohora iyo imana ikohoye nako mu imana basari unano isi ye yagutse ashobora kugera kure hashoboka yesu nashimwe ashobora kwiga amashuri akayarangiza ashobora kubona viza ashobora kujya muri amerika bigakunda ashobora gusenga imana ikabumva yesu nashimwe azarambagizwa nk'abandi bakobwa ntabwo azagumirwa kubera ko imana yaciye ikiziriko ntibirambwira ngo atuma abigishwa be ngo bamubohorere indogobe ngo nyirayo nababaza ngo nimwijyanye he mumubwire ngo databuja niwe uyishaka babimubwiye nawe aranyurwa mu yandi magambo uwamuboshye n'umubohora baraziranye yesu nashimwe imbaraga zikuboha imbaraga zikurwanya n'imbaraga zikubohora ziraziranye hari ahantu zahuriye yesu nashimwe ku musaraba i Golgotha yesu yavuze ngo byose ndabirangije hari ahantu satani we ubwe arabizi ko hari umugabo wamunesheje yesu nashimwe baraziranye imbaraga zikurwanya n'imbaraga zikubohora ziraziranye wowe ufite ubwoba bw'iki zabura imana icyubahiro ufite ubwoba bw'iki imbaraga zikiza indwara ziraziranye n'imbaraga zitera indwara kimwe gicira bugufi ikindi imana ikiza igifu imana ikiza amaso imana ikiza ibihaha imana ihindura amateka imana itanga ubuzima imana yibuka indogobe yabuzwa n'iki kukwibuka wowe uri umwana w'umuntu yesu nashimwe umuntu agira desine ebyiri iyo uri mu biganza by'abantu ubuzima bwawe bugarukiraho abantu bakwifuza iyo uri mu biganza by'imana ubuzima bwawe bugarukiraho imana ikwifuza yari indogobe iba ku kiziriko yesu ayibonye arayibengukwa ayikura ku kiziriko arayibohora kuko yari afite urugendo rujya i Yerusalemu aravuga ngo sinzajya i Yerusalemu nk'umwami ubundi abami bagendaga ku mafarashi indogobe zatwaraga imizigo yesu kugenda ku ndogobe kwari uguca bugufi kuko bibiri aravuga ngo yewe umukobwa w'i Yerusalemu we ngo ushime unezerwe ngo umwami wawe aje aho ari ngo ariko ngo aje yicishe bugufi ngo ntagendere ku ifarashi ngo ahubwo ngo ari ku ndogobe yesu nashimwe ubundi amafarashi n'ay'abami ariko yesu yahisemo ibitwara imizigo uri shuwa y'imana yesu nashimwe uri mutoya uri mu muryango uciriritse umeze nk'utazwi ariko uri amahitamo y'imana yawe yesu nashimwe ngo fata ya ndogobe ngo bayiteguraho imyambaro myiza aravuga ngomba kujya i Yerusalemu ndi kuri iyi ndogobe kandi aho yacaga hose barambikaga imyenda bakaharambika amashami mujya mujya mu misozi y'amashami yesu nashimwe bagasasa imyenda hasi bagasasa ibibabi hasi bakavuga ngo hozana ngo hahirwe uza mu izina ry'uwiteka yesu ari hejuru ya ndogobe tugende igihe yesu yajyaga i Yerusalemu abantu bakomaga amashyi abantu bagakoma amashyi indogobe iravuga ati haba we dore ubuzima bwari ubwa mbere ibonye sikisi abantu buzuye imihanda barambuye imyenda hasi indogobe irasinda kubera ko hari ikintu yibeshye yesu nashimwe
impamvu yiza sixe ntabwo ari kubera indogobe ni kubere uwari ku bitugu bye Yesu nashimwe ukeneye sixe mu buzima ukeneye kwambara ukaberwa ukeneye ko abantu bagukomera amashyi tega ibitugu umwami wawe akwicara hejuru fungura umutima wawe Yesu yinjiremo niba ushaka ko abantu bakubona nk'uwo agaciro emerera Imana mu mutima wawe uvuge ngo Mana ndakwemereye Satani ntakagushuke ngo agushukishe itabi agushukishe inzoga agushukishe akantu gaciriritse akubwira ngo niho harimo six bongo kera njyewe nari umubyinnyi nakijijwe kubera drama nabyinaga hanze mu magurupu yo hanze noneho umuntu umwe arambwira ngo hari gurupu ibyinira mu rusengero kandi mbona ubyinira ku bigo by'amashuri n'ahandi hantu wazajya kubyina mu barokore nababwira abo ngabo ntabwo aho bambeteze kuko numvaga ndi superstar numvaga mfite ibintu nkunda kandi nari mfite abantu banyemera numvaga izo ari zo sixe zanjye Yesu nashimwe ariko ibyo byari ibyanjye Yesu mbonye aravuga ngo hoya nagushyira mu rundi rwego none ubu ndi pasiteri ntabwo ntiwambeshya narabyinaga abana bakarira nkavuga ngo warize nawe yarize nkaba mbizi ko mwarize kubera amakorigrafi kandi nkumva sixe zanjye ziri aho ngaho nkumva ubuzima bwanjye buri aho ngaho nkumva ndanezerewe nkamera nk'uwariwe ibyaha kandi byariyongereye nkamera nk'utagira uburemere bw'imvuna mu mutima kandi ndindushinya kujya ariko mpura n'imana ihindura ubuzima bwanjye mpura n'imana irampindura inyitondeye murakira rangi yego Yesu nashimwe Yesu nashimwe ariko umunsi umwe imana irampindura yamvanye ku kiziriko imvana ku biyobyabwenge imvana mu byaha imvana mu ngeso irambwira ngo ngufite mu bitekerezo byanjye hari undi mugambi ngufiteho nyemerera ugendane nanjye hari urugendo imana yifuza kugendana nawe ariko imana iragusaba ikintu kimwe kuyemerera hari ukwemera imana mwese hamwemera imana ariko abemerera imana ni bakeya ndagira ngo uyu mugoroba ufate urundi rwego rwo kwemerera imana uve ngo mana ndabyemeye nsizwe n'ijambo ryawe ugenge ubuzima bwanjye bukontrolwe nawe wiheshe icyubahiro unkure ku kiziriko kugira ngo wagure imbago zanjye maze uzangeze kure wifuza kungeza imana iraguha umugisha